kanongere mbashimire bakunzi ba Deep Secret TV, mbasuhuze mwese aho muri hose. Mbabwire nti amahoro y'Imana akomeze abane na buri wese abaherereye hose, kandi Imana ikomeze ibahe umugisha. Mwongere nibutse ko utarakora subscribe kuri YouTube channel yacu, nakubwira ko wacikanwe, wagakwiye ko warakoze subscribe, nakwifuriza kuyikora ahubwo kugira ngo tuzajye ucikanwa n'ibindi biganiro byacu tuzajya tukugezaho. Kandi mvuge nti komeza ugire amahoro y'Imana. Umukozi w'ibitaro bya CHUK utwara imbangukiragutabara akurikiranyweho kwiyitirira urwego rwa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda Traffic Police, akambura abashoferi. Ubwo yerekwaga itangazamakuru kuri uyu wa gatatu tariki ya 22 Nzeri 2020 kuri sitasiyo ya polisi ya Remera, Augustine Rutaganda yemeye ko yitiriye urwego rwa polisi, akaba yari amaze amezi arenga 5 abitangiye. Kubera ko yakoraga akazi ko gutwara imbangukiragutabara y'ibitaro bya CHUK, ngo ahantu haberaga impanuka akahagera, yagerageza ku buryo bushoboka bwose bwo kubona nimero ya telefoni y'umushoferi wakoze impanuka, yaba kuyimwiyakira cyangwa kuyishaka mu bundi buryo, hanyuma akazamuhamagara yise umupolisi uzi iby'iyo mpanuka kandi ukeneye kumufasha, ubundi akamubona akamusaba amafaranga bitewe n'ubufasha yabaga yamusezeranije ko agiye kumukorera. Taganda avuga ko iyo yageraga ahantu hakorewe impanuka agiye gutwara uwagonzwe, yasabaga nimero uwamugonze amubwira ko polisi iza kumufasha. Bamara gutandukana akazamuhamagaza indi nimero amubwira ko ari umupolisi ushaka kumufasha. Ati umwe namusanze aho yakoreye impanuka ntwaye ambulance, we yari ategereje ko polisi iza kumufasha mu gupima impanuka, noneho njyewe mubwira ko abapolisi bashobora kumufasha, nyuma nza kumuhamagara mubwira ko namufasha kugira ngo bamusubize ibyangombwa bye, yemera kumpa amafaranga yanyoherereje 100,000 bwa mbere, nyuma arongera anyoherereza 31,000 byo kuri kintu kimbesheje hano ndi umunyabyaha ndemera icyaha ngasaba imbabazi. Taganda avuga ko ku bushukanyi yakoreye abantu 3 akaba yarafashwe amaze kubambura amafaranga y'u Rwanda agera hafi ku 200,000. Minisitiri Imana yafasha wambuwe na Rutaganda amafaranga asaga 100,000, avuga ko yagongeye umwana ahitwa kwa Kiruhura agahita ahamagara polisi n'imbangukiragutabara bose bakaza, nyuma birangiye aza guhamagarwa n'umuntu atazi. Ati dushoje mbona nimero ya 0788571884 irampamagaye mbwira ko ntamuzi ariko yari ahabereye impanuka, ko nakomeza ngakurikirana uwo murwayi nkita ku buzima bwe. Yakomeje kujya ampamagara ambwira ibigomba gukorwa, nyuma yaho ku munsi ukurikiyeho yarampamagaye ambwira ngo ninohereze amafaranga 100,000 yo gufasha umurwayi, nyohereza kuri iyo nimero. Ati nyuma y'isaha imwe arambwira ngo ninohereze ayandi muri ayandi yabaye makeya, nyuma yakuma amafaranga yarekeyeho namuhamagara nkumva telefone ye ntayiriho, nahise njya kuri polisi kuyibwira ikibazo nahuye nacyo. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko igihe cyose abanyabyaha bazakomeza kwiyitirira inzego n'amahirwe bazabigiriramo, kuko bazafatwa kandi bazahanwa. Ati uriya mushoferi w'imbangukiragutabara ahantu habaga impanuka bahamagaraga imbangukiragutabara akajyayo agafata amakuru y'abakoze impanuka, yarangiza agahita abatelefona amaze kugeza umurwayi mu bitaro, akiyita umupolisi agatangira agashaka uburyo bw'amafaranga ababeshya yuko azabafasha. Tumufasha amaze guhabwa 200,000 uriya muntu rero wiyita OPG ko ashinzwe gupima impanuka ntabwo ari byo kuko yiteye ikibazo, namushyira mu cyiciro cy'abantu biha inshingano zitari izabo bazazira kubera ko biyitiriye icyo batari cyo.
abaturage barasabwa kujya bashishoza mbere yuko bakorana n'abantu biyitirira inzego runaka, kuko buri rwego rugira aho rukorera hamwe n'ibiruranga, bakajya bahagera bakareba niba ibyo babwiwe ari ukuri mbere yo kugira ikindi bakora. Reka rero mbashimire mwebwe mwese mukomeje kudukurikira, mbabwire ko mwakoze cyane kubana natwe, kandi nongere nibutse utarakora subscribe ko wakora subscribe kuri YouTube channel yacu Deep Secret TV, kugira ngo mujye mubona ibiganiro byiza kandi bigezweho ku gihe. Nongere mbabwire ngo amahirwe, amahoro n'imigisha bibane namwe.